Abapasiteri, umva ukuntu bimeze, bari abapasiteri ni injajwa. Umupasiteri w'injajwa uramuzi? Abapasiteri b'injajwa ni umupasiteri utamenya ibyo ajya gukora, agiye mu idini, mbese barana nubwo ari abapasiteri. Umupasiteri yirirwa kuri kamera avuga ubugore, akomeze harogombe abavuga ngo batanze ibi n'ibi. Abatubuzi babaye benshi. Ngiye manza no gusengera abantu bejejwe. Muremera ko mbasengera? Muremera gusenga? Sinjye ubasengera. Nimba mwemera Imana, muremera ko dusenga? Muremera ko dusenga? Muremera ko dusenga? Zana ikiganza cyawe hano, ibyo mvuga ubisubiremo. Uremera ko dusenga? Ntabwo usenga, unywa amaraso z'abantu banywa amaraso. Ntabwo ngo yakemera ko nsenga. Hari umuntu udasenga ubaho se? Usenga satani. Arega iyo usenze Imana niyo icagura. Ntabwo wowe usenga satani. Ntabwo umwana w'umuntu acagura. None se uragira nsenge satani wumve? Ubambike ikamba ryera, ubambike ikamba ry'ubugingo. Arega Mana, baravuga ati turi abadayimoni, baravuga ngo turi shitani, ariko Mana watanze amaso abiri yo kumenya icyiza n'icyiza n'ikibi. Mana turakwiyambaje, abo bakomeza kubivuga ubagenderere, ubahumurize, ubagarure mu murongo nk'abandi. Mwami turakwinginze mu izina rya Yesu, amena. Haleluya. Dukomeze. None se umuntu umwohereza amafaranga waje kumusaba andi gute? Aya rwose mujye mudufasha. Jackie uje veruje nawe uramvuga ikesi ya mitsingi, kesi ya mitsingi. Ngewe nywa amakesi 20 ku munsi, buri munsi nywa amakesi 20. Abakobwa ni bashiki bawe n'umukobwa ni buri munsi ngewe nywa amakesi 20 ya mitsingi, buri munsi nywa amakesi 20 ya mitsingi. Wabyumvise? Uwo muntu ujya kungurira ikesi imwe akagenda avuga ngo yangurira ikesi ni uwahe? Ese ubundi ubuyigurira iki? Uzi kuri bujya kuvuga ko watanze ikesi kandi impano ari ibanga. Ntabwo ndi kuvuga nabi, si uburakari. Ngewe bari abapasiteri bose bagenda bamvugaho, nibavuga bizashira. Na Kajwi ntabwo wari uzi ko byashira. Wabonye na murumuna wa Kajwi, umeze nk'icyugu nk'ikindagazi, wari kwirwa avanga ibintu bitanabaho ngo birayabikora. Kajwi waramubwiye ngo wamushika ukamuzana i Kigali, bahita niba barahise bamubwiye ati Kajwi we yaranyumvishe, yaranampamagaye. Kajwi yanasabye imbabazi. Yes, reka ngusubize kandi nkwifuriza ibihe byiza aho uherereye hose, Aziya, Australia, Burayi ndetse n'ahandi hose mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Reka nguhe ikaze niba wumva ubuzima bwanze, ihangane nawe ejo uzacyana ayandi. Ko ndi kumwe n'abakobwa beza ra, bimeze bite? Uri kuvuga bukeya se ntabwo wariye? Ntuze kuri kuvuga bukeya. Imbeho. Imbeho zituma umuntu avuga gakeya? Ngamushiye nyine tuganire. Yego, reka dutangire ikiganiro cyacu. Muratangira mwivuga mu mazina yanyu neza kugira twese tuze kuza kubana muri kino kiganiro twese tuziranye. Turakwakiriye kuri kamera zacu. Nitwa Muragijimana Vestina, mazina yanjye. Muragijimana Vestina, wowe ku ruhande? Uwingeneye Ayingeneye Jackie. Jackie ubwo ushatse kuvuga irihe zina ko Jackie ritabaho? Jacqueline. Okay, Jacqueline umeze neza. Muraza kuza kongera ijwi kuko ntago ndi kubumva neza. Iyo ntari kubumva neza n'umuntu turi kuganira nawe kuri kamera ntago bari kubumva neza. Reka babanze babatemo. Mubanze mubanze mwongera. Musaye wana bapfundurira agasiminofu gakonje cyane. Kandi bamwitamye ibikomeye. Kana burya akaba gafite nka volte zingahe? Eshanu, ntabwo ari nyinshi cyane. Abantu ntabwo babatinya. Ubundi mwakagombye kuba muri kunywa utuzi, amata. Reka ibyo ni iby'abana. Mugomba kwitamo uturiro. Kugira ngo umuntu ashyuhe neza. Yego, tugiye kuganira ikiganiro cyacu rero ntabwo kiri buze kuza gutinda, ahubwo nuko nakoze ibiganiro, nagiye nkora ibiganiro byinshi na mpano y'Imana. Abantu batangira kumbwira ngo uriya mugabo ni umwesikoroma muri gukorana ibiganiro. Ndavuga ngo bamwe bakazajya banyandikira ngo iwabo ngo ni Rubavu, ngo iwabo ngo abangwe Rubavu. Niyo mpamvu naje ni Rubavu. Rubavu mumeze ute? Rubavu turaho. Nawe uramuzi se mpano y'Imana ko ari umwesikoro? Oya, mfite ukundi kuntu muzi. Muzi. Ntabwo rero turi buze kuza kubeshyana, sibyo? Uraza kuza kuvuga ukuri kwawe kukurimo, n'undi wese abe yakumva uri umunyakuri, sibyo? Sawa. Wo muzi gute ku ruhande rwawe? Ye ku ruhande rwanjye. Nagiye kuri YouTube nsangaho nimero yiwe. Ndamuhamagara bwa mbere biranga, bwa kabiri birakunda turavugana. Musaba amafaranga. Wamwatse amafaranga angahe? Namwatse 5,000,000. Bwa mbere byaranze, na bwa kabiri, bwa gatatu biremera. Ansaba amafaranga 200,000. Ampa 5,000,000. Reka tuganire. Mpano y'Imana ntabwo ari hano, uraza kuza kwirekura tuganire nk'abantu bakuru. Yaguhaye amafaranga, wowe wamuhaye iki? Njye nta kintu namuhaye, yambwiye ko ari impano ampaye. Ayo mafaranga 200,000 warumbwiye? Ayo mafaranga 200,000 yambwiye ko ari ayo kuguramo inzoga bisanzwe. Ubu yamuha nta kibazo ufite se? Nyine nabanje nagira ubwoba kubera abantu bavuga ngo harimo bamwe bavuga ngo ni umwesikoro, ariko ngiwe ntabwo mpamyanwa n'abo bantu. Njye mfite ibyanjye niboneye. 5,000,000 se wazikoresheje iki mama yanjye? Nubatsemo inzu. Uri umukobwa ufite inzu? Yampaye inzu yawe irahagana he? Iri hano muri mudugudu wa Busemba. Inzu ya 5,000,000. Hanyuma si izo 5,000,000 yaziguhaye mu buhe nyine, mu buhe buryo? Yarakubwiye ngo ngwino nziguhereze, cyangwa wagiye kubona zigeze kuri konte? Byagenze gute nyine kugira ubone izo 5,000,000? 5,000,000 urongera ijwi wegere uranoye. Yarampamagaye bwa mbere, maze kumpamagara turahura. Duhuye bwa mbere biranga, bwa kabiri biremera. Nyine wabonye amafaranga mu buhe buryo? Njye naranayabaze ngira ngo ntago ari yajyanye kuri konte mbona barayibye. Reka tuganire na mushiki wacu wo ku ruhande. Umeze ute? Jackie. Umeze ute? None ijwi ko ritazamuka se kandi umaze gushyiramo akariro se wowe? N'ubukonje. Ntabwo wongeramo, ngawongeramo akandi kariro. Ongeramo akandi kariro. Kumve ko ijwi rizamuka. Urumva noneho kari kujyamo? Sawa. Okay, Jackie, amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ndabona usa neza. Abantu bari bari kurebera kuri kamera, sinzi niba nabo bari kubona yuko usa neza. Mu rugo ni he Jackie? I Rubavu. Ahe naho turi. Twibutsa abantu ko turi kwa West, kuri El Casco Beach. Abantu bafite ibirori mujye muza kuhakorera, ni heza cyane. Yego Jackie, hanyuma wowe Mpano y'Imana muziranye gute? Nakumwesikoro Mpano y'Imana. Urongera ijwi. Ntabwo ari umwesikoro kuko by'abantu bavuga bitandukanye n'ibyo mbona. Mpano y'Imana ngiye yampaye impano nayemeza. Yaguhaye impano imeze ute? Yampaye impano y'Imana 10,000, 10,000,000. Ubu ufite 10,000,000? Ndakubwiza ukuri. Banza umwe ushaka. Wabanje ukamakoma. Natangije umushinga. Watangije umushinga umeze gute? Nawuzamo inzu, hari n'akandi kazi mfite ku ruhande. Yego, 10,000,000 wazibonye mu buhe buryo? Cyangwa wowe wazibonye utanze ikihe gitambo? Uricara utanze kuko namubwiye ko abandi bamuhamagara, ndavuga ati ko abandi bavuga ko Impano y'Imana utanga amafaranga, ngiye wamfasha iki? Ngewe muhamagaye nimero nanjye yanga guca mu bakabiri iciyemo, ubwo aramfasha, ubwo aravuga ati ngo ninkore iki nanjye nkore iki. Yakubwiye ngo ukore ibiki nyine, nibyo dushaka ko tuganira. Egamuka wicare wemye neza. Yakubwiye ngo ukore? Yarambwiye ngo ni ikintu yambwiye ngo ninkore, yarambwiye ninkore fate nimero yanjye ngo WhatsApp njye WhatsApp. Ibindi Imana irabikora. Ndategereza mu kuri simukadi yanjye haje amafaranga, nzi ko bavugana umwesikoro kandi njye ntabwo. None se wowe nta kintu watanze? Uyu nguyu amaze kutubwira ko yatanze 200,000. Wowe nta n'amafaranga na make watanze? Ntayo. Nta na make? Ntayo navuga. Nyamara njye turaza kuza kuganira, ndaza kubabwira uko njyewe abantu bambwira, namwe muze kuza kumbwira. Abamama bamwe, niyo mpamvu naje kuganira n'abakobwa, bavuga yuko abaka amafaranga akanabaka no ku bintu. Ntabyakwatse? Ntabyo ese none nabivuga atarabinyaka. Cyangwa ntabwo ushaka kwisebya, ntabwo ushaka ko abasore, urabona uri umukobwa mwiza usa neza, ntabwo ushaka ko abasore bamenya yuko wamuhaye ibintu. Ntabyo nimero nyaka. None se ko yaguhaye amafaranga ubundi abikwatse ubu ngubu noneho wabimuha? Yaba yarayamaye, yaba yarayanyatse kare atari yama. Haciyemo igihe kingana gute? Mwiriya minsi mikuru ntoya yafashe. Ubu mumaranye miliyoni 10 amezi 6 arenga. Yego, reka tukomeze tuganire. Ubu ni iki kintu cy'igihamya cyerekana yuko ayo mafaranga yaguhaye? Harasara abandi bantu babizi muri quartier? Mu rugo barahari, bazi neza ko wabonye ayo mafaranga. Okay, reka dukomeze tuganire. Niyo mpamvu rero muri uno mwanya tugiye guhamagara Mpano y'Imana kuri telefone, sibyo? Murakoresha telefone zanyu. Telefone zacu. Tumuhamagare azi hano. Neza telefone yawe tumuhamagare aze hano. Nabihakana kuri kamera murahita mugaragara nk'abesikoro. Kutaza ngo wicare se umukobwa we. Nari ndi kuvugana n'abantu ku kazi. Hoya se. Amafaranga yisa kugira busy. Ufitemo nimero ziwe za Mpano y'Imana? Ndazizi mu mutwe. Wahise uzifata. Ariko umukobwa uri hano. Umuntu yaguha amafaranga angana kuriya ntugire nimero ye mu mutwe. Wahise umufata nk'umubyeyi. Ni iyihe? 078 078 8 8 40 40 50 50 93 93. Sha ndagufashe menye uri mushiki we, ndabona munasa. Ntacyo dupfana. Uryo ufata nimero z'umuntu w'umugabo sha. Umuntu wagukorera nka biriya wamunganyije. Okay, reka duhamagare. Kuri simukadi ya kangahe? Ya mbere. Ko ndeba nta n'izina washyizeho. Kuri guhita yikura hose. Wa muntu ni umwesikora. Yamagare kabiri. Jamaye nzi ko kuri call waiting is. Iciyemo aradufashe katumve. Allo? Oui. Raho neza amakuru yawe. Wari ko wumvisha ari umugabo se? Ndi umugabo harya wande. Harya uritwa nde? Nitwa Vestina. Ni umugabo wa Vestina. Vestina uramuzi se? Abantu benshi batandukanye. Oya ntuze kuri kunkanga. Abantu benshi batandukanye ndagukanga cyangwa uhora uvuga ikirindi. Nyine ko numva uri kunkanga. Yego uri kuri kamera hari turimo turaganira n'abakobwa batubwiye yuko ngo bahawe impano mu minsi ishize. Twakoranye ibiganiro byinshi noneho turavuga ngo abantu bari batangiye kuzajya batwandikiye bakatubwira ko ko numva ushaka kugenda, bakatubwira yuko ngo allo? Bakatubwira yuko ujya ubesikoroka ngo baraguhamagara ngo bababwiye ngo ugiye kubaha impano, warangiza ntubahe impano ahubwo ukabaka amafaranga, wamara kubaka amafaranga wamara kuyakohereza ugahita ubaboroka. Uri kutwumva? Reka uhabwa impano ntagavuga kandi uhabwa impano ntagenda avuga. Nyine buretse mbanze nkubwire. Noneho umva, wamara kubaboroka banaguhamagaza indi simukadi ntiwongere kubitaba. Turavuga ati rero reka tujye i Rubavu aho uvuka cyangwa aho utuye baduhe amakuru yuzuye. Niyo mpamvu turi kuganira na Jackie na harya ni wowe na Vestine. Bamaze kutubwira yuko ngo wabahaye impano kandi ngo nta n'ikintu wabatse. Jackie na Vestine urabazi? Abo ndego ngiye maze abantu ntakiriye abantu benshi cyane. Ikibazo ni uko uri kuvuga ukangane rega. Yewe nakiriye abantu benshi muri iki gihugu cyangwa hirya no hino, abantu maze guha impano nibo benshi cyane sinabamenya. Kandi umuntu uhabwa impano ntagenda abivugavuga ahubwo arishima akubaka ibye akarya ibye. Hanyuma se allo? Wowe ndi gukumva. Hanyuma ikibazo nuko ndi kumva uri kunkanga, uri gutuma ntabona uko nkubaza. Yego waza kuza kwihangana se tukaza kuza kubonana tukaganira na bano bakobwa bahari, ko hari igihe umuntu akomeza abeshya abantu banakubeshyera, ushobora gusanga nta nabuzi ari uko upfuye kwikiriza. Umaze kutubwira ko wakira abantu benshi, ushobora gusanga barimo baranaguhimbira. mpagusange. Twebwe turi kuri El Clasico Beach kwa West. Biraza kuza kugutwara iminota ingahe? Iminota cyane, ngewe ngenda nguruka, ngewe nshaka n'akanya wambona. Uraguruka? Ngewe ndaguruka ngendera mu birere n'iminota 10 muri hose mwambona. Erega niyo mpamvu ubwo se ubwo abantu babuzwa n'iki kugutinya ko kuvuga yuko uguruka? Ubushize twakoraniraga ibiganiro ukavuga kunywa amaraso, ukavuga yuko utanga ibitambo, n'ibyo bintu abantu bahora babivuga. Wenda kukubwira iminota 10 aho uri urahita umbona. Yego, reka tukureke ugerageze ugere hano tuganire twese turebe ubwesikoro bwawe bano baturage na bano bakobwa muri rusange baguhamirize imbere y'abanyarwanda. Yego, ugira ibihe byiza rata. Sawa. Jackie, ko bavuze ko batakuzi, ongera ijwi. Bavuze yuko yakira abantu benshi aba atazi abo yakiriye. Yaranze. Ngenda muzi ariko yakira abantu benshi, se abantu benshi bari benshi. Yaranze. Nimwibwira aramenye. Akuzi gutaze kandi amaze kuvuga yuko yakira abantu benshi ayo mazina atayazi. Nimwibwira aramenya n'igihe yamaye n'itariki yayo. Itariki urazibuka se? Wazanditse ahantu? Wazanditse ahantu nawe nabyibagiwe. Ariko Jackie ntabwo uri kumbeshya. Oya pe. Naza kuza kugaragaza ko atakuzi. Ndamuzi. Yego, reka dukomeze tuganire, naza turamubona. Kuri kwisetsa setsa se. Ko muri kurebana mugaseka se? Nta kintu muziranye ahubwo ngubwo. Ucuruza iki se ubundi? Curuza akabari. Curuza akabari. Niyo mpamvu wari urimo uritamo imiriro. Njye ntabwo njya nyikoraho narakijijwe. Ubu ntabwo nemerewe gukora kuri kano kantu. Volte 5 zikuna ari nyinshi, ziko zacana umuriro. Neza abantu ukora se basigaye bazimu. Abarokore bahe? Abapfite basengera hano. Hehe, uru rusengero rw'abaki? Rw'abapfite. Abapentekote? Mu izina rya Yesu. Banywa imyenya, banywa isi. Batari ntazi ni inzoga. Inzoga nyine kandi ubibona. Alcohol. Volte 5.5%. Ubuze bwo bifite kanga. We ni umuntu w'inzo uri kunywa inzoga ari kunywa wenda. Mitsingira kanga. 6 mu izina rya Yesu. Bakobwa none turi kumwe. Inzoga ni unywa inzoga ingana gute? Yewe. Inzoga nyinshi cyane. Ushobora kuba wamara nk'ikaze ya mitsingi. Nuko ntanywa mitsingi ariko unywa ubuhe bwoko bw'inzoga? Unywa Primus zingahe uvugishwe? Uvugishwe unywa Primus zingahe? Amstel nanywa nka 20. Yesu mwana. Unywa Amstel, wanywa Amstel 20. Mu ikaze ya Amstel abarimo zingahe? Bambure enye. Ubu buraho enye. Jackie wanywa ubuhe bwoko bw'inzoga? Smirnoff. Wanywa Smirnoff zingahe? 5. Ubwo voltage 20. 20.20. Urabifiningiza fresh. Mitsingi Amstel igira voltage zingahe imwe? Ntabwo mbizi, ntabwo ndeba. Uko bimeze kose dukubye n'inshuro 20 icyo nzi neza ni ukunywa nka volt 1000. Bana bimeze bite? Nsigana nagutinya none se ko abantu basigaye bavuga yuko ngujya ni kuzimu no muri comment biba birimo. Jewe se. Ye ndago ngikuzimu nshaka najya ugira ajya aragenda. Ay, reka nguterera agatebe. Igira hirya. Oya reka ajye mo hagati ntaribi. Abo umwami, abo dumurasi. Icare ho. Icare kuri aka ngaka. Yego. Ubu se muhamuzi ko aho mwaba muri hose ndagira. N'ubu ngubu ndi i Kigali wajya kubona barambonye. N'ubu ngubu uri Rusizi yajya kubona akanya arambonye. Njye ntabwo nyambeshya uzanumpamagaye mandi buriya. Nuko wowe utabizi. Amakuru yanyuze. Muri aho se? Se waje Ni beza, bari bari kuvuga ngo wabasabye ku bintu. Njyewe nabasabye ku bintu aba cyangwa uyu oya. Mu bantu bose m'impano nta muntu nasaba ku bintu, kandi n'ibintu bibaye ngombwa uretse kondisiyo mfite nabibasaba. Abandi babikora se bo ninjiji, abandi birirwa babibakorera no mu mihanda se ni ibihunyira. Ubu urabona uyu yanyima cyangwa uyu yanyima, ahubwo umwuga wanjye n'impano y'Imana mfite uko mbikoresha. Mbwira icyo mpamagariye, cyo mbwira vuba ntabwo ubuzanungurutse. Oya, ndashaka ko tuganira. Aba bakobwa, uyu mukobwa amaze kumbwira yuko yego wamwatse amafaranga, wamara kumwaka amafaranga ntumuhe impano wamwemereye. Njyewe nawe yarambeshye. Uramuzi se basi? Njyewe umuntu wese oya ntabwo muzi. Sinababwiye ngo ntabwo abazi, mwaje kumubeshyera. Njyewe uramuzi Jack? Uramuzi uwo mukobwa? Ndamuvuze disi. Uyu nawe ntabwo muzi. Abakobwa bamaze kuvuga yuko wabatse amafaranga, bamara kuyaguhereza uyu ngo yaguhaye 200,000, uwo ngo yaguha 500, amaze kuyaguha ngo ntiwabitaba, wongeye kubitaba urababwira ngo muhurire ngo ku maroja biruba. Njyewe twahuriye kuri roji koko, mwagiye muvugisha. Njyewe Theobald mwari mwambonaho na rimwe, ubu wowe wari wambonaho. Cyakora nshobora kuba mubonaho impano narazibaye, cyangwa se mwarabuze impano. Kandi iyo ubuze impano urategereza, nimba warabuze amafaranga wagombaga gutegereza. Ariko z'umuntu ngaze reka tuganire iki kintu cyo gutegereza. Umuntu niba kohereje, nta muntu uba udategereza. Niba kohereje ngo amafaranga ngo yo kugura izo mitsingi, yo kugura mitsingi se ubu nugurira mitsingi muri rwego. Je umva stop. Kugura mitsingi nuko ubu siko ngurira abantu benshi za mitsingi nirirwa mbishyuza. Ubu se ko mfasha abantu ndabishyuza, cyangwa ubwo bantu baba bari kuri marimo. Witukana mu cyane. Ariko wowe ntukavuge gutyo. Ngerega mba nshaka kuganira nawe. Ubuse bavuga nabi mu bigano. Njyewe umva njye nubaha Imana n'abandi bantu n'ibintu byose bibaho ndabyubaha. Ariko mu by'ukuri simba nshaka umuntu usembura mu bwonko. Wabyumvise? Aba badamu nimba bavuga ko ngiye bambeshya ko nabakoreye, bansabye impano ntibayibona. Simbizi ku mutima cyangwa uyu bategereze bazayibona, kuko abandi bose babona impano. None se abantu uzajya ubabeshya bakohereza amafaranga nurangiza uvuge ngo ntago umuntu anyohereza amafaranga gute? Umuntu w'igicucu ujya kunyohereza amafaranga arayandusha. Umuntu ujya kungurira ibintu bitabaho arabindusha mu kanya akajya kubivuga. Buriya bara nabatesha mutwe, nabesikoro, nabateka mutwe. Hari umuntu se wajya gufasha, cyangwa hari umuntu neza, hari undi muntu witwa Mpano y'Imana, hari umuntu wagusaba impano akajya kubivuga. Ntawubaho ahubwo ari ikijigera. Impano y'Imana se ababaye impano y'Imana si benshi. Jya kuri YouTube wandike impano y'Imana, urabona abantu banditse impano y'Imana nibo benshi, ni umurongo ugera kure. Wabyumvise? Kandi abiyitirira umuntu baramwezikoroka ngo buriya ngo ni impano y'Imana, umuntu bamurya utuntu ngo ni impano y'Imana. Impano y'Imana mwamukuye mu bwonko. Wowe uri hirya no hino, nawe wowe uri hirya no hino uri kunyumva. Impano y'Imana si dope, impano y'Imana tanga umugisha, nunabimuhereza ubimuha gute mwahuye? Ese hari umuntu muzima ushobora gufata amafaranga akayohereza umuntu kuri telefone? Cyakora unayamwoherereje ugomba kwituriza ugategereza ko ibyawe bikemuka. None se umuntu umwohereza amafaranga waje kumusaba andi gute? Aya rwose mujye mudufasha. Jack, senyisa zawe wazohereje gute? Ntabwo twavuze ibiri, ntabwo yasukoye. Nyine urumva nawe urababesheye. Yari kuvuga ko ntamwesikorotse. Mbere babanje kuvuga yuko none se ubwo urumva wowe utabunzanye mu bintu ntazi. Wowe urumva utabunzanye mu bintu ndazi. Impano y'Imana ntabwo twakubwiye ko yatwesikorotse. Bavuze guki? Bavuze ibintu nabakoreye, ntabwo bavuze ko nabesikorotse. Ngo noneho ngo urangije ngo umaze kwanga kumwitaba. Uyu ngo yatanze 200,000. Ngo urangije wanze kumwitaba, ngo igihe umwitabiye uramuvuga ngo muhurire ngo ku maroja b'i Rubavu. Nimba harimo umuntu w'i Rubavu utazi, njye nakubwiye ngo dure kuri roji, cyangwa uyu munyamakuru arakubeshya. Umunyamakuru ari kumbeshyera. Ari kukubeshyera. Yewe wansabye 200. Nagusabye 200,000, wasabye 5,000,000. Nasabye 5,000,000 kandi narazibonye. 5,000,000 warazibonye. Nayo 200 uyanze. Nayo urayabona. Nayo urayabona. None se urumva utarukoze amakosa? Jack yatanze iki? Njye natanze iki? Ntacyo natanze. None se hari abo baha impano nta kintu batanze. Hari reka nje barabesha abantu batanga n'amakesi sinjye bayahereza. Impano ntabwo ari ikiguzi. Impano si ikiguzi. Impano ntabwo ari ikiguzi. None se abo batanga amafaranga bayaha. Biba biterwa n'uko byagenze bayahereza. Cyakora njyewe ubu ngubu iyi saha n'umuntu waba uri kunsaba icyo ashaka ni ukugura ikarito ya wayini veruje. Nawe uramvuga ikesi ya mitsingi. Kesi ya mitsingi ngewe nywa amakesi 20 ku munsi. Buri munsi nywa amakesi 20. Abakobwa ni bashiki bawe n'umukobwa ni buri munsi ngewe nywa amakesi 20 ya mitsingi. Buri munsi nywa amakesi 20 ya mitsingi. Wabyumvise? Uwo muntu ujya kungurira ikesi imwe akagenda avuga ngo yangurira ikesi ni uwahe? Ese ubundi ubuyigurira iki? Uzi kuri bujya kuvuga ko watanze ikesi kandi impano ari ibanga. Ujya kubiyitangira iki? Ujya kubivugira iki? Ngaragareho mboneraho no kubwira wabonye ikindi cyesikoro cyaje kiri gusimbura akajwi cy'igitekamutwe cyambika kiyambikamo masike utamenya ubwoko bwacyo nacyo kiri gufata amakarita. Urabona ko njye mfata ikarita mwaguze mukazizana nkazicangacanga namara kuzikoresha ibyo zikoresha nkongera ngazikoresha biriya. Cyo kiri kujya gufata ikarita kikazambikaho maji, oya kiri kuzambikaho ibintu bya supaguru n'ibintu bya kore kikagenda cyerekana abantu biri kugenda bikinyiganya nyine. Ni ibintu utamenya, ni ikintu cyadutse kiri kwiganya akajwi kiri kuvuga ibintu bipfuye kitazi ibyo kivuga. Ariko twabonye n'abapasiteri baguhagurukiye. Abapasiteri umva ukuntu bimeze, bari abapasiteri ni injajwa. Umupasiteri w'injajwa uramuzi? Abapasiteri b'injajwa ni umupasiteri utamenya ibyo ajya gukora. Agiye mu idini mbese barana n'ubwo ari abapasiteri. Umupasiteri yirirwa kuri kamera avuga ubugoryi, avuga ubusa, bizira n'imvuzivuzi. Umupasiteri muzima ajya mu rusengero agasengera abantu akabahanurira atari ukubeshya, yewe bagaterana igihe runaka mu byumba. Ariko urabona abandi bari kwirwa ku ma YouTube. Yego n'abapasiteri benshi bajya ku ma YouTube banazaho pe. Nje ntago mpinga abapasiteri, ntago mpinga abarokore, ntago mpinga abafite umwuka w'Imana, ariko hari abandi bagenda babivangavanga. Ntago ndi kuvuga nabi, si uburakari. Ngewe bari abapasiteri bose bagenda bamvugaho nibavuga bizashira. Nakajwi ntago wari uzi ko byashira. Wabonye na murumuna wa Kajwi umeze nk'icyugu nk'ikindagazi wari kwirwa vanga ibintu bitanabaho ngo birayabikora. Kajwi waramubwiye ngo wamushika ukamuzana i Kigali bahita niba barahise bamubwiye ati Kajwi we yaranyumvishe yaranampamagaye. Kajwi yanasabye imbabazi. Noneho haje undi utamenye yava n'iyajye. Hari n'abandi bapasiteri badutse yewe hari usa n'inzobe tukutuku ngo bakita sinanakavuga izina bamwita sinkazi n'imbaraka sinakazi sinagataho umwanya kari kurwa gafata abantu kakabahuza kakabateranya ngo nibamvuga ibi ngenda biki. Njyewe ndatuje nshima Imana iyo nywa amakesi 20 ku munsi kanywa litiro y'amaraso yaba y'inkwavu yaba iz'inkoko yaba ngenda zinywa, ariko ngenda zinywa ubwo banshakire veruje bagende baterura ikarito banzanire hano. Mbwira bareka mafite akazi kenshi. Je mafite akazi. Madamu rero mujye muvugisha ukuri. Bari kuvuga ngo narabesikorotse. Nawe narakwesikorotse nimba narakuzi naragufashije. Ntago ari ugeze kumbwira ko umugabo wawe wavuye iwawe umugabo atabizi. Urambwira ati mbabarira umfashe. Ntago wabonye amafaranga kuri telefone yawe. Miliyoni 10 ntazo wabonye. Ibyo watanze si ngombwa kubivuga. Ntago ari ngombwa ukuri kose, ntago ari ko bakuvuga. Uri kukubwira Imana se? Abo ubwira nibo bagusebya, abo ubwira nibo bagusebya. Ejo bundi bazajya bavuga ati dore bariya bagiye kuzimu, uriya yagiye kuzimu, uriya yagiye kuzimu. Nje nubaha Imana. Undi toba amafaranga wowe ufite impano y'Imana, amafaranga wowe ufite umuntu yakura. Amafaranga mba mfite uri kubahereza wowe bayakuye. Amafaranga ni umugisha. Ejo bundi n'abari muri Amerika baramamagara nkabafasha. Nimba nkubwiye ati gura amakarita 5 ya wayini yagure nye. Nimba nkubwiye ati gura ntago bari agahato. Nimba nkubwiye ati ngurira verge ikarito yigure nyine. Turi guhangana se ubu se ko imodoka igonga ukajya kuyikoresha miliyoni ko etaje ikora impanuka se ko etaje ikora impanuka kanswe impano y'Imana Theobald. Ubwo si umuntu aguza ayo makarito ya wayini shahu ugahita umuboroka. None se kuyagura tuba turi mba ndi gukwinginga ngewe ushaka impano. Umuntu ukeneye impano ntagaza kuri kamera. Umuntu n'abangaba sinzi ukuntu wababonye, sinzi ukuntu wabazanye hano. Naje ko bashaka ngewe abajya kunsingiza n'abamvuga neza simbashaka kuri kamera. Bajye biryamira batuze umugisha wabo bawugumane. Hakomeze harogombe abavuga ngo batanze ibi n'ibi. Abatubuzi babaye benshi. Twebwe impamvu hanjye n'urugero mperutse kubona kuri n'umwesikoro bamwe ngo turya amafaranga abandi nukugira bamparabike mama we. Nukuvuga ngo twe impamvu wenda navuga muri rusange impamvu nje ndi hano ndimo mpinyuza nk'abo bantu. Ese umuntu akwesikorotse gute agusabye amafaranga kandi agiye kuguha andi bihe? Ibyo bintu wabisobanura? Mukanya agiye kuvuga ngo abadamu mwabishyuye. Aba yatwishyuye se yakwishyura mutavuganye? Twahuye kugira ngo tugere aha. None se kumpamagaye aba ngaba mbasanze aha babishyuye mwicaba. Watwishyuye ko bari uko wamwahuye nuko wabazanye ibyo ntazi. Nyine ubu bagiye kubyandika muri comment. Nta ribi babyandike ariko ntabwo ubundi ku isi ntabwo wakora ibintu byose abantu babishaka. Ahubwo haba hariho abari bwemere n'abari buhakane. Wowe ukaba nemera. Jackie wowe ariko ko wagiye arabura kandi aka Smirnoff kamwe. Ahubwo banabongera utunde nimba twari two biguriye kanze babazanira imeza yuzure, ahubwo ngiye ngiye kugenda kandi nyabikubwira. Wowe se sinenje kureba ibyo umpamagariye. Nyine cyane dusoze. Wowe mfite amasaha n'amasaha kirageze, reka dusoze ikiganiro. Ese mpano y'Imana karame, niki kintu wavuga ku bantu bakuvuga yuko uri umwesikoro? Njyewe umuntu wamvuga ko ndi umwesikoro wese, cyangwa umuntu wavuga ko ndi umutekamutwe, cyangwa uvuga ko nkorera Imana, cyangwa uvuga ko nkorera shitani, cyangwa uvuga ko nagiye kuzimu, uwo ari we wese nakomeza akataze, akomeza avuge, akomeza avuge. Hari umunsi nzabacecekesha. Buri wese nshaka namwohereza ikintu iwe. Uri rukumvugaho, hari ukuvugaho umuntu ari ukuri, hari no kuvugaho umuntu ari ibinyoma. Ushaka views. Nkaba ari abapasiteri urabona nta kintu bashobora kujya kubwiriza ku mbuga ngo babumve. Ntibanazi kubwiriza, ntibanazi gusenga. Wabyumvise? Nje nkubaze. Uremera ko dusenga? Oya nta gusenga. Unywa amaraso z'abantu banywa amaraso. Ntago ngo yakemera ko nsenga. Hari umuntu udasenga ubaho se? Usenga satani. Arega iyo usenze Imana niyo icagura, ntago wowe usenga satani. Ntago umwana w'umuntu acagura. None se uragira nsenge satani wumve? Nsenge shitani wumve. Isengesho rya satani se? Kandi ari kuri kumbwira. Wari kumbwira ko nsenga shitani, ngiye nkakubwira ko nsenga Imana. Nakubwira nsenge ukabica amazi. Nakubwira nsenge senga kuntu mujya musenga satani twumve. Njyewe ndasenga uko nzi. Ntago nsenga shitani. Nasenga twumve. Wabyumvishe? Njye manza no gusengera abantu bejejwe. Muremera ko mbasengera? Muremera gusenga? Sinjye ubasengera. Nimba mwemera Imana, muremera ko dusenga? Muremera ko dusenga? Muremera ko dusenga? Zana ikiganza cyawe hano. Ibyo mvuga ubisubiremo. Vuga ati Mana dufashe. Mana ntabwo ndusingaye. Uwo ari we wese simupinga. Ntegereje icyo wanteganyirije mu iyi si. Nkabona nkava mu iyi si. Unyongerere kubaho, unyongerere n'ubugingo. Murakoze Mana. Zana ikiganza cyawe. Vuga ati Mana sindi umupingaye. Naje mu iyi si ntabizi. Ni wowe wanzanye mu iyi si. Uzakomeze unshoboze mbeho. Ntunge umuryango wanjye n'abana. Nubahe n'abavuga ubutumwa, nubahe n'abavuga amagambo yawe. Uri umunyamakuru wowe sinakubaza byinshi, ushobora no kuba uri umupagani. Reka twubahe Imana nsenge. Uri Imana nziza, uri Imana ikora ibitangaza. Mana turakwiyambaje muri aka kanya, ngwino aha ngaha utwiyegereze. Mana yo wiyegereje umwana w'umuntu uwo ari we wese atangira kugenda ahinduka. Mana twegere, Mwami Yesu dutabare, utwegere hino. Abavuga ibintu bitari byo biterekeranye hirya no hino, ubegere Mwami, ubashyire mu mwuka muzima bahinduke. Hari abapasiteri bari kwiyita abapasiteri bagenda bavuga ibitari byo. Mwami ubegere, ubaho umwuka muzima. Mwami turakwinginze gutya twese, ureba bari kwa muganga, ureba bari hirya no hino, abo bose turabasengeye. Dusengeye abadamu bari mu isi, dusengeye abagabo bari mu isi, n'abandi abari bo bose. Mwami ureba batabona, ureba bafite ubumuga bwo kutabona, ureba bari kwa muganga, bose ubafashe Mwami, bakomeze ubiyegereze, ubambike ikamba ryera, ubambike ikamba ry'ubugingo. Arega Mana baravuga ati turi abadayimoni, baravuga ngo turi shitani, ariko Mana watanze amaso abiri yo kumenya icyiza n'icyiza n'ikibi. Mana turakwiyambaje, abo bakomeza kubivuga ubagenderere, ubahumurize, ubagarure mu murongo nk'abandi. Mwami turakwinginze mu izina rya Yesu, amena. Haleluya. Dukomeze wa mugabo we umunyamakuru wambabare ko ngiye mu kazi. Nigendere mu kazi. Ngiye nkorera Imana. Abo nsengera bose turabazi. Mujye muhora mwezwa, wabyumvishe? Mujye mwezwa. Mada uraho se? Mwongeye kumbonaho ndi mwari munzi none mumbonyeho. Abanyamakuru bazakora ishyano. Baguhaye amafaranga, burya baguhaga n'amafaranga yabo batakuzi. Njyewe umva wa mugabo ko ukunda kuvuga ibintu byo kuvuga amafaranga, uyamba ngo tugure iki? Erega njye bahora babimbwira. Uyamba ngo tugure iki? Ubu ntangiye urugendo rwo kuzana abantu bakuzi. Uzi ko nari ndi kuvura umuntu mu kanya, reba ukuntu umupira uhindutse. Nari ndi kuvura abantu ndi kubafasha. We unguye muri laboratoire, mbwira nsubire yabwo ndagiye. Ndagiye. Wambwiye ko ngiye. Turacyafite umwanya wo kuganira. Message ndaha ku muntu wese umvugaho. Ikintu cya mbere abanza atsindwe mu izina rya Yesu. Ku muntu uri kumvuga ku biganiro. Yego wanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina. Wabyumvise? Ikindi cya kabiri musabiye n'umugisha. Akomeza avuge byinshi. Nta kibazo. Mu kanya nzabaye igisubizo nyuma, nzabaye ikindi kizamini nyuma. Mbo ndagiye. Wakamademo. Ndagiye ariko burya mwitamo. Nibashaka kunywa babakire hariya. Yego. Mano imareka dusoze ikiganiro cyacu. Icyo twashakaga ni ukuba twaganira na bano bana b'abakobwa n'abamama kugira baduhe ukuri ku ruhande rw'uko bavuga yuko impano y'Imana iyo umuhaye amafaranga atongera kukwitaba. None harya wowe witwa? Vestina yaguhaye ngo 200,000, niba ari byo gushimira ntabwo ari mbizi, niba ari byo naramubwiye ati bishyireho mu gikapu araza. Banura neza siko nakubwiye. Niko yabona ibyo yatanze ndibikureba. Afite asanzwe inzoga yanze kubikubwira. Miliyoni 10 nibuka amazina yawe wowe kuri telefone. Aha babarange mu kazi, dusoze njye mu kazi. Umpamagaye nditunguye. Reka dushimire Jackie ukiri kwimenamo we utigeze arekera, dushimire impano y'Imana. Maze nano hejuru y'amazi nagenda. Reba hahose. Hoya. Abe batadufunga. Abe batadufunga ugwe mu mazi shayo, mazi ni menshi. Jewe ngenda wo mbwira ntembere ushiraho kamera. Utembere heza. Hejuru y'amabusu bwato. Ariko ja nubwo kina imikino nk'iyo ngiyo. Aho kuki mbona gutya mu bosi. Nje nubaha abantu kandi nubaha unyubashye. Nushake ntuzananyubaye. Yego. Reka dusoze ikiganiro cyacu. Waruzi ko wambona dore ko karwa kanje hariya niho mba. Hariya niho nturutse. Hariya niho uturutse. Hariya niho nturutse. Okay, reka dusoze ikiganiro cyacu tugushimire cyane. Reka turebe impano y'Imana n'abakobwa bigiriye mu mazi.